Abanyabwenge mu myigishirize n'ubushakashatsi bagera ku 2020 abanyafrika b'intiti mu ikoranabuhanga n'imari barenga 10% biyongera ku baganga b'inzobere babarirwa mu 2000 bahitamo kuva mu bihugu byabo muri Afrika bakajya gukorera mu mahanga haba abahanga bakunda gukorera cyane ni mu Burayi na Amerika ukwigendera kw'abaganga mu bihugu 9 byo munsi y'ubutayu bwa Sahara birimo bimwe mu byo muri aka karere byatumye ibyo bihugu bihomba miliyari zisaga 2 z'amadolari ya Amerika Ni ikibazo abahanga bavuga ko cyugarije uyu mugabane wiganjemo ibihugu biri mu nzira y'amajyambere bamwe mu banyarwanda bitegura kurira rutema ikirere berekeza mu Buyapani guhaha y'ubumenyi bagaragaza uko bumva iki kibazo byo sinavugira ubanzi bose bagenda icyo ni ikibazo gikomeye kandi ntabonera igisubizo ngewe gusa hangaha ariko no gukunda igihugu no gukunda ibihugu byacu no gukunda Afrika yacu no kumva ko niba ngewe ntagikoreye ni nduzagikorera ubwo nukumva ko Afrika ni yacu igihugu ni cyacu niba dushaka ko Afrika itera imbere tugomba gukorera Afrika bifite uburyo bwinshi umuntu ashaka kubyumvamo hari ababikora batewe nuko igihugu cyabo batagikunze cyane cyangwa se batewe n'impamvu na kwitazinda nini kuri bo ariko ndatekereza ko nanone muri bihe turimo gukorera ndate ubwo ndimo ndavuga mu buryo bwa ICT gukorera hamwe nabwo ntago bikiri ikintu wakwita ko ari cyangombwa kurera yuko nzi abantu benshi bari mu mahanga banze kugaruka mu bihugu byabo ariko aho bari bakaba bakomeza gufasha ibihugu byabo mu buryo bumwe cyangwa ubundi Leta y'u Rwanda ivuga ko ikusanya bitekerezo ryagaragaje ko umubare w'abanyarwanda biga bakagaruka wiyongera gusa muri rusange Manuel Habumuremyi umujyanama wa ministre w'urubyiruko n'ikoranabuhanga mu Rwanda agaragaza bimwe mu byatuma umunyafrika ahitamo kudakorera mu gihugu cye mwaragiye mukurikirana hari gihe abantu boherezwa kwiga haba iburayi haba mu bindi bihugu byateye imbere ubumenyi babonyeyo bukaba busaba no kuba ufite ibindi bikorwa remezo ugomba kuzifashisha kugira ngo ushobore kubukoresha ugeze mu gihugu cy'iwanyu wagaruka mu gihugu cyawe ugasanga ntago bishoboka ugasanga ntibikunda ko ibyo bikoresho ibyo bikorwa remezo ntushobora kubibona hafi bigatuma rero aho kugira ngo aze yaguma gukoresha bwa bumenyi bwe hahandi kuko bamukeneye numva njye ariyo mpamvu yibanze ya mbere ikindi cya kabiri nuko hari igihe umuntu abadakunda igihugu cye nabyo bijya bibaho rwose umuntu akumva aho ari atameze neza atisanzuye nkuko yumva byifuza kubw'ibyo rero yagenda yabona ubwo buryo bwo kuvuga ngo agiye kwiga akagenda agaherayo ariko ku bwacu twebwe nk'abanyarwanda ntago aramutse agiye agaherayo ariko atekereza igihugu cye twebwe ntago ntacyo twumva biba bidutwaye cyane Afrika iri mu bihe abayobozi bayo bavuga ko ari bishya bigamije kwigenga mu nzego zitandukanye nk'inganda ubuvuzi n'ikoranabuhanga aha bihita byumvikana neza ko ikeneye abanyabwenge bayo ndetse ikanakurura n'abahandi kugira ngo igere kuri izo ndoto ambasaderi w'Ubuyapani mu Rwanda Takayuki Miyashita avuga ko ikibazo cy'abahanga banga gukorera mu bihugu byabo atari umwihariko wa Afrika gusa kagaragaza imikorere yafasha Afrika guhangana n'iki kibazo This is not only Africa this is a global issue but I think I'm very confident that ikibazo cy'abahanga bahera mu mahanga sumwihariko wa Afrika ni ikibazo mpuzamahanga gusa nize ikaba abanyarwanda bazagaruka kubirebana n'icyo Afrika yakora ntekereza ko isura nziza y'ibihugu no gukora cyane ari ingenzi cyane urugero ubukungu bw'u Rwanda buratera imbere cyane ku gipimo cya 7% buri mwaka ubu ni ubutumwa bukomeye ku banyarwanda bari hanze babona ko bagarutse iri terambere ryabageraho rero iyi mikorere I'm very confident that Rwanda is in a very good position in insisting this point. Raporo y'ihuriro mpuzamahanga ku by'ubukungu ya 2014-2015 igaragaza uko ibihugu bitera imbere n'uburyo bishobora guhangana mu nzego zitandukanye igaragaza ko u Rwanda ruza ku mwanya wa mbere muri Afrika mu kugumana abahanga barwo no gukurura intiti zituruka mu bindi bihugu Burundi buri ku mwanya wa nyuma bukurikirwa na Algeria Mauritania Chad na Guinea impamvu nyamukuru ku bahanga bahitamo gukorera mu mahanga ziganjemo umushahara utubutse impamvu z'umutekano no kubona ibyangombwa nkenerwa kugira ngo akazi kagende neza Peter Muyombano Flash TV